twakinye na ekipe nziza ni ikigaragara ko ari nziza nuko iri ku mwanya wa mbere hanyuma ndashimira Imana cyane ubuntu yatugiriye twakinye match nziza natwe tactic natwe hejuru cyane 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 mu gice cya kabiri ndashimira abakinnyi premier partie bemeye gusufura kugira ngo tugerageze kugarda iyo ntuza iyo mbese ntibadutsinde ubwo twagiye duhindura twagiye tujya hejuru cyane kuko byagaragara ko muri Mediane baturushije mu bice mu minota ya mbere ariko twaje guhindura mu gice cya kabiri cyane cyane mu ma transition byari byiza mu ma placement byari byiza ariko hari byinshi byo gukora kugira ngo tugereze kwitwara neza mu bibiri imbere urebye mu gice cya mbere mu minota ya mbere byatugoye gatoya kubloka amakuruwari yabo niho wasangaga bari hejuru ku buryo wasangaga Claude na Mbarenga bongereza surinombre muri offensive zabo byasabaga ko les deux récupérations twari dufite ari Rashid cyangwa ari Fabrice ba bloka amakote ariko iyo wablotse amakote bahitaga bakiniramo hagati byabaga imyanya yagaragaraga cyane muri defense yacu ariko igihe naje kubihindurira tugahindura uburyo bwo gukina byadufashije parce que les espaces zabaye ntoya twagerageje gufunga ama espace sur le côté même à l'intérieur hanyuma noneho tubuza no gukora ama dédoublement mu makote kuri Claude na Mbarenga bigaragara ko les centres déjà twari twamaze kuzibloka même les passes en profondeur zajyaga kubataka ntabwo zari nyinshi cyane urumva ko muri icyo gihe iyo umaze kubloka sur le côté ukabloka à l'intérieur byashobora kutugira intuza mais icya kabiri ni uko byasabaga ko niturekipera balo twihuta ni nabyo ubonye ari Rawa cyangwa Aruna ku gitego cya mbere cyangwa niba ari ngombwa tukapresa imbere nkuko Fabrice agiye kurekipera balo juste muri ka adverse tugakora iyo attaque rapide kugira ngo dushobore gutsinda icyo gitego ni travail igomba gukomeza kugira ngo abakinnyi bacu bamenyere ko la phase de récupération iyo umaze kuvaho ugomba kuba muri phase ya offensive kenshi ikitugora nuko umuntu ajya muri phase ya defensive akibagirwa ko ara récupération du ballon ugomba kuba muri phase offensive nicyo kintu iyo ayo ma transition tugomba kuyakora neza kugira ngo tushobore kwitwara neza cyane cyane mu minsi iri imbere njyewe akazi nkora ndakubaha cyane nubaha akazi nkora mubaha n'abayobora mubana mu bwanyu mugerageza kudufasha kugira ngo mpromoting iyo sport ntabwo najya mu kibuga kugira ngo ngiye gukora akazi katari keza kugira ngo ntegure ibindi njyewe iyo ngeze muri match nkina match nkuko nayoboga ubushize dutsinzwe dutsinze turakomeza ntabwo njya muri match kugira ngo ndabizi ko na match ya finali izaba ikomeye cyane kubera ko bazaza bashaka gusa n'abihimura kuri match twakinye uno munsi ariko ni phase tuzaba turimo izo tuzaba turimo tuziadapta muri izo situation ku buryo tugerageza gushaka icyo gikombe si n'abakinnyi gusa ni mu bintu byose tugomba kumenya kwitegura parce que match imwe iguha amahirwe yo gukina indi match ya Coupe de la Paix finale iguha amahirwe yo gukina ama championnat d'Afrique rero icyo gihe iyo ubitekereza ugomba gukoresha imbaraga kugira ngo utsinde match zikurikiraho ariko niba ushobora kuvuga ati ndatsindwa imwe kugira ngo uzatsinde indi iyo consistency niba idahari football yacu igenda isubira inyuma twese tugenda tubwira intuza hanyuma ikindi nababwira hari uburyo mujije abantu mu buryo mu intuza mukabaha etiketi y'ikintu muvuga ngo umuntu atsinda kimwe aradefenda gutya mugerageze gukurikirana umukino murebe umukino uko ukinwa noneho ufite amezi y'umuboni ukubwira abantu bakina murebe za statistike murebe hanze aho nari ndi muri kenya murebe ofasizimu abantu bari bameze bate defasizimu bari bameze bate icyo gihe baho amahirwe yo kujije umuntu kugira ngo muryoshye abaturage ariko nta sinzi mureke mutuvuge football irireyetse apele ntabwo ari ekipe yoroshye ishobora gutsinda nkuko nawe wayitsinda ariko icyangombwa ni uko udatsinda apele paske apele ni tuwa puwa ifu gutsinda n'izindi kuko ushobora gutsinda apele ugatsindwa n'amagaju mbese ubwo byaba bimaze iki gutsinda apele kandi utashobora gutsinda n'amagaju njye nibaza ko football mureka tuvuge football irireyetse
mureke niba ukina na APR ukine nayo ushaka kuyitsinda ni gutsinda ubyemere utahe none utegure nkuko navuze ati giye ndiga iyo natsinzwe ndagenda nkiga ni iki kwandushije ibyo bateguye byiza kundusha ni ibi uburyo bakinye mu bwiza n'ubwo nkagenda niga ku buryo ni adapta manuzi ariko na singiye kujija abagenzi banje kuko ape ni nziza imaze imyaka myinshi itwara ibikombe urumva na mpamvu yo kubajije parce que niba atsinze n'uko kubarusha nanjye si ubwa mbere n'abanyitsinze kandi si n'ubwo ubwa mbere yabitsinze ikibazo cya mbere ninde washobora kureba imyitozo ya Sigari mu mwezi washobora kureba imyitozo ya Sigari udashobora kuyireba ntabwo ushobora kumenya ninde ujyamo ninde utajyamo kandi imiryango ifunguye ntago imiryango irafunguwe niba ubonye ishobora ntamushyizemo ni kubera ko ariyo za circonstance nyinshi ziba zaraciyemo hagati wana ashobora kuba arwara sibyo deux ashobora kuba ari imifoni trois ashobora kuba eshuwa yanjye igomba gutoranya n'ubuze ariko nk'ibyo byose ntabwo ugiyeho ndi bujye mu itangazamakuru mubwire nti ndakinisha kubera ko uyarwaye no ntabwo muzabibona ariko nimuze murebe niba nabwiye nti reka tuvuge football yirereye mureke kujya kwikigera muri studio muvuge ibyo mushaka mu sibyo kugira ngo views ziwe nyinshi muze muto muvuge intumbi muze tuganire muze nta kibazo peut-être ushobora kutaguha chance yo kujya kuri ntuza ariko ntabwo nta na rimwe nanga kuganira n'umuntu ku buryo ashobora kubona reality ziri kwite ibaze ko n'umungana mwese nta n'umwe wigeze uza kureba n'imito za Isiga nawe ufite abayo ntuza ufite yavuze ko utamuhe pass ariko kumutamuha pass ni abastrike kenshi yagiye baba selfish kubera ko abasha gutsinda ariko agomba kwiadapta muri izo situation zose kuko nawe hari igihe atsinda igihe atanga amapasi yagiye nawe bazimuha ariko kuko yari afite inyota yo gutsinda nicyo cyamurakaje ariko agomba kwiadapta muri iyo masituation yose ndi bugusubiza ariko nkubaza ikindi kibazo baguhitishije mubwira abakinnyi benshi muri ekipe nasiyonari cyangwa kutabagira kugira ngo ukine match bahitamo iki nibaza ko ikibazo mwamubajije mbere yishimiye ko babaye benshi muri ekipe nasiyonari sibyo ariko nabyo afite pare ya rezo kuko igihe amaze afite abakinnyi bari muri ekipe nasiyonari bashobora kuba badashobora tactique madashobora kuba abafite kugira ngo bategure muri match ya no ngira ngo bahageze vendredi si niba ntibe vendredi samedi ubwo yari afite samedi dimanche sibyo birashoboka nabyo sinamubimurenganyiriza ariko njyewe nifuza ahubwo ko bajya muri ekipe nasiyonari benshi bishoboka ariko nibamara kuza ngomba kwiadapta muri intuza mu buryo ndeba umunaniro wabo nkamenya uburyo balansinga imyitozo nkoresha n'uburyo mbategura kuri manje ntabwo bivuze ko iyo unaniwe ufite iminsi ibiri hari uburyo uri bukore kuko ekipe nasiyonari niyo priorite cyane cyane muri intuza mu gihugu